Tongeye kubaha ikaze nanone ku isengesho ribahora official mu mwanya w'ijambo ry'Imana, aho muherereye mwese hirya no hino mu mpande z'ibice bitandukanye byo mu isi. Karibu mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana, mugubwe neza, ubuntu n'amahoro bibonerwa muri Yesu Kristo bibe kuri mwese. Imana ikugirire neza. Ijambo rivuga ngo ubuntu buri ni ikintu gikomeye. Ubuntu ni ububasha bugushoboza gushobora ibyo utari kubasha, ni imbaraga zikubasha gushobora ibyo utagombaga gushobora. Ubuntu ni imbaraga zishobora kukugeza ku byo utari kuzapfa wigejejeho. Ubuntu ni imbaraga zishobora kuguhesha ibintu utari gukorera. Ubuntu bw'Imana bubane nawe. Reka rero dufate umwanya wo gusenga, hanyuma tuganira ijambo ry'Imana. Data, mu izina rya Yesu tuguhaye ikaze muri uyu mwanya. Ubwami bwawe buze muri nge, ibyo ushaka ko bikorwa muri nge ari byo bikorwa no mu ijuru, mu izina rya Yesu. Ubwami bwawe buze kuri aba bene data aho baherereye hose, mu ngo zabo, mu izina rya Yesu, mu buzima bwabo. Kuri uyu muntu nyumva ubwami bwawe buze, ibyo ushaka ko bikorwa mu buzima bwe ari byo bikorwa no mu ijuru, mu izina rya Yesu risumba amazina yose. Tuguhaye umwanya rero kugira ngo, ndetse tuguhaye n'intebe cyangwa se icyicaro Uwiteka, kugira ngo uvugane n'ubuzima bw'abantu bawe. Ni mu izina ryawe mugapfa kazuka. Amen, amen. Duheruka guhishura ukuntu umwanzi ashobora kugukura hanze y'umubiri wawe akakujyana, ashobora kugukura mu mubiri wawe akakujyana hanze y'umubiri, ukaboherwa hanze y'umubiri wawe, ukaba urimo urahura n'ibibazo. Uri mbega mu buryo bw'umwuka hari umuntu ukorera mu nyungu zawe. Mu buryo bw'umwuka ni ukuvuga ngo umuntu iyo arinjiriye ubuzima bwawe akagukura hanze, mbega akagukura mu mubiri wawe akakujyana hanze y'umubiri wawe, yamara kujyana hanze y'umubiri wawe akakuboha, yamara kukuboha akicara mu mwanya wawe, akicara mu mahirwe yawe, akicara mu mugisha wawe. Hanyuma mu isi y'ibifite imibiri, umuntu uri hanze y'umubiri we, wabohewe hanze y'umubiri we, atangira guhura n'uruhererekane rw'ibibazo. Iyo wabohewe hanze y'umubiri wawe mu mwuka, iyo tuvuga mu mwuka ni hanze y'umubiri wawe, noneho hanze y'umubiri wawe ni ukuvuga ngo wowe umwuka wacomowe ukajyanwa hanze y'umubiri wawe, bakakubohera ahantu ibunaka. Bamara kukubohera ahantu ibunaka, urugero bakakubohesha igisuzuguriro cyangwa se ubukene, bakakubohesha inyatsi cyangwa se bakakubohesha indwara. Bamara kukubohesha indwara, ubwo mu gice cy'ubuzima bw'umubiri wawe, ni ukuvuga ngo umubiri wawe utangira guhura n'ibibazo bya hato na hato, kuko nturi mu mubiri wawe, uri hanze y'umubiri wawe. Ibibazo uri guhura nabyo byakorewe hanze y'umubiri wawe, uboherwa hanze y'umubiri wawe, ugarurwa mu mubiri wawe ariko bamaze kukudanangira. Ndakoherezaho umuriro w'Imana, nohereza imbaraga z'Imana, nohereza amaraso Yesu Kristo yamenetse ku musaraba, abohora kandi agakura abantu mu nzimbohe yo mu buryo bw'umwijima. Ndawohereza aya maraso kugira ngo mu mbaraga z'Umwuka Wera agufate, mwarayika w'Uwiteka agufate, n'amaraso Yesu Kristo bigufate, bikugarure mu mubiri wawe, bigutandukanye naho wabohewe hose, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Mbaraga z'Umwuka Wera, kuboko k'Uwiteka kugufate aho wabohewe hose, kuhagukure, ugaruke mu buzima bwawe, ugaruke mu mibereho yawe, mu izina rya Yesu. Yes, Imana y'amahoro, imbaraga zayo zikwihishurire mu izina rya Yesu. Ni Imana itagaragara ndetse itaboneka, ariko ifite ububasha bukora ibiboneka, ifite ubushobozi bukora ibigaragara. Ikubohore mu izina rya Yesu mu buryo bugaragara. Waboshywe mu buryo butagaragara, bigaragarira amaso y'abantu. Imana nayo ni ikubohore mu buryo bw'umwuka, bigaragarira abantu mu izina rya Yesu risumba amazina yose. Imana ni ikubohore. Ndakwatura kugira ngo ukuboko kw'Imana
kukubohore aho umurozi yaba yarakujyanye akahakubohera, marayika w'Uwiteka ahagusange ahakubohorere katika jina la Yesu, akugarurira ukuboko kwawe, akugarurira ikiganza cyawe, akugarurira umutwe wawe, akugarurira isura yawe mu izina rya Yesu, akugarurira igikundiro cyawe mu izina rya Yesu Kristo, akugarurira amahoro yawe mu izina rya Yesu Kristo, akugarurira amahirwe yawe, akugarurira igikundiro cyawe mu izina rya Yesu risumba amazina yose. Wakire mu izina rya Yesu Kristo kugarurirwa ibyo umwanzi yari yarakunyaze cyangwa se ibyo yari yarabushye mu mbaraga z'Umwuka Wera. Reka rero twihute dusome ijambo ry'Imana tubona mu gitabo cya Luka igice cya 11 murongo wa 21, hanyuma dukomeze tuganire ijambo ry'Imana. Ubuntu bw'Imana bukuganze mu izina rya Yesu kandi bugukunyuma yo kuguhesha kumenya ibibazo ufite n'inkomoko y'ibibazo ufite, bugutandukanye n'inkomoko y'ibibazo wacagamo mu izina rya Yesu. Neza y'Imana ikwihishurire muri uyu mwanya aho uri hose naho uri kunyumvira hose, ndakwatura ngo ineza y'Imana ikwihishurire mu izina rya Yesu, biciye mu isengesho ndetse biciye no mu kwizera kwawe. Ineza y'Imana iguseruka mu izina rya Yesu. Luka igice cya 11 kuva ku murongo wa 21 haranditswe ngo umunyamaboko ufite intwaro iyo arinze urugo rwe ibintu bye biba amahoro masa, ariko umurusha amaboko iyo amuteye akamunesha izo ntwaro ze zose yari yizigiye arazimwambura, n'ibyo amunyaze akabigaba. Uwo tutabana n'umwanzi wanjye, kandi uwo tudateraniriza hamwe arasandaza. Wumvise iby'iri ijambo ritangirirwa ngo umunyamaboko ufite intwaro. Bishobora kuba wabura umunyamaboko ariko udafite intwaro. Ubundi umukristo wese ahava akagera, umuntu winjije Yesu Kristo mu buzima bwe mu mwuka ahinduka umunyamaboko. Ahinduka umunyamaboko. Ikibazo rero nuko ushobora kuba uri umunyamaboko ariko udafite intwaro, kuko iri jambo riravuze ngo umunyamaboko yarinze, ngo umunyamaboko ufite intwaro yarinze urugo rwe, yarinze umubiri we, yarinze ubuzima bwe, yarinze amasezerano ye, akarinda umugisha we, akarinda akazi kiwe, akarinda ibyo akora byose. Umunyamaboko ufite intwaro yarinze ibintu bye neza, akarinda urugo rwe, akarinda umugabo we, akarinda abana, bakarinda ngo umunyamaboko ufite intwaro iyo arinze ibintu bye ngo biba amahoro masa. Ariko ikibazo kivuka ni kingiki, ngo iyo haje rero, iyo haje umurusha amaboko akamutera akamunesha, izo ntwaro yari yizigiye ngo arazimwambura, nibyo yari afite byose akabimunyaga ngo akabigaba. Ibi birasobanura iki? Mu ruhande rwa Satani yari umunyamaboko kuko yabashije kwikurira 1/4 cy'abamarayika, arakiyobya, aragitwara, amanukana nacyo, yirukanwa na nacyo mu ijuru. We yari yibwiraga yuko yari umunyamaboko urenze Imana, ariko Imana biciye mu kuboko kwayo kwa marayika Mikayeli, Satani aratsindwa n'abamarayika be barajugunywa hasi. Bajugunywe hasi, baraza bubaka ubwami bwabo hano mu isi mu buryo bw'umwuka. Bamaze kubaka ubwami bwabo hano mu isi, Imana naho biba ngombwa ko ihamusanga hano mu isi biciye muri Kristo Yesu, kugira ngo izikize umuntu, izicungura umuntu. Hanyuma nkuko tubisomye ibyo byanditswe, Yesu yataka umwanzi Satani, amurusha imbaraga, amunyaga ubutware, amunyaga ubushobozi. Amaze kumunyaga ubutware n'ubushobozi, ubwo bushobozi nuvuga ngo bwa bushobozi Satani yari afite yarabunyazwe, ubwo yagombaga kugira ku buzima bwawe, ubwo yagombaga kugira ku mibereho yawe, ubwo bushobozi Satani yarabunyazwe. Mu izuka rya Kristo hari amagambo yavuze ngo dore nahawe ubutware mu ijuru no mu isi. Nuvuga ngo Yesu azuka, ayo magambo yarayavuze ko yahawe ubutware mu ijuru no mu isi. Reka dusome iryo jambo.
Matayo igice cya 28 kuva ku murongo wa 17 ngo bamubonye baramupfukamira ariko bamwe barashidikanya. Nuko Yesu arabayegera avugana nabati, nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Urumva iri jambo, nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi, kuko Yesu yaje ari umunyembaraga n'umunyamaboko. Biba ngombwa ko yataka Satani, amunyaga byose, amunyaga ubutware, amunyaga ubushobozi. Mu izuka rye mu gihe yari yapfuye mu buryo bw'umubiri, mu buryo bw'umwuka yari yamanutse ikuzimu aho icyicaro cy'intebe ya Satani kiri. Amunyaga bwa butware, amunyaga ubushobozi, amunyaga ubutware bw'urupfu, amunyaga ubushobozi bw'urupfu. Amaze kumunyaga ubutware bw'urupfu n'ubushobozi bw'urupfu, ubwo Satani ntabwo yakagombye kuba gifite ubushobozi ku buzima bwawe cyangwa ku mibereho yawe, kuko yambuwe ubutware, yamburwa ubushobozi ku buzima bwawe. Ndavuga ku wizeye Yesu Kristo, ku wemeye umwami Yesu Kristo wese, ntabwo Satani amufiteho ubutware. Yesu amaze rero kumunyaga ubutware n'ubushobozi, araza nawe arabugaba. Bwa butware ntabwo Yesu yabuheranye, yaraje natwe arabutugabira. Abugabira abamwemeye, abugabira abamwizeye. Amaze kubugabira abamwizeye, kugira ngo ubiyumve neza ko ibyo nkubwira ari ukuri, arababwira ati, ubwo turi muri Luka igice cya 10 n'umurongo waho wa 18. Arababwira ati, nabonye Satani avuye mu ijuru agwa asa n'umurabyo. Dore mbahaye ubutware bwo kujya mukandagira inzoka na scorpion n'imbaraga z'umwanzi zose, kandi nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose. Urumva ko hano Yesu avuga ati, dore mbonye Satani agwa mu ijuru ameze nk'umurabyo, ariko nubwo bimeze gutyo mbonye ava mu ijuru ameze nk'umurabyo, dore mbahaye ubutware bwo kuzajya mukandagira inzoka na scorpion n'imbaraga zose z'umwanzi, kandi nta kintu kizagira icyo kibatwara. So nubango ubundi umukristo afite ubutware kuri Satani, afite ubutware ku bakozi be bamukorera, kuko mvise ko ijambo ryavuze ngo mbahaye ubutware bwo kuzajya mukandagira inzoka na scorpion n'imbaraga zose z'umwanzi. Ibwo rero imbaraga zose z'umwanzi harimo imbaraga zabo baruzi, harimo imbaraga zabo bakonikoni, harimo imbaraga zose zitandukanye, za kiranje, za gipfumi, za gikonikoni, izo gushikwa, izo gutongerwa, izo kuvuma, izo kurogwa, gutegwa kw'ibintu, ukaba wategwa ibintu, kujyanwa mu mwuka, nkuko twavuze twigisha uburyo umuntu acomorwa mu mubiri bakamujyana hanze y'umubiri. Iyo umuntu rero wamaze guhabwa ubutware, wamaze kumenya ko wacomowe mu mubiri wawe ubutware, ugaruka mu mwuka, ubushobozi bw'Imana yashyize muri cyangwa ubwo Yesu yaguhaye. Ubundi intsinzi iherereye kumenya, ariko nyuma yo kumenya ukamenya no gusenga, gusobanukirwa ibyo ucamo n'ibyo unyuramo, nyuma yo kumenya yo kumenya no gusobanukirwa, cyangwa se nyuma yo guhishurirwa ibyo ucamo n'ibyo unyuramo, nyuma yo kumenya intambara zawe n'inkomoko y'intambara zawe, ubundi ukinjira mu mwuka wo gusenga, ugasenga, ugahagarara ugasenga amasengesho twita amasengesho y'intambara, amasengesho y'intambara y'umwuka. Atari amasengesho y'intambara y'umwuka rero ntihabamo ngo Mana ndengera, Mana nabara, Mana ndagutakiye, Mana ndakwinginze. Ahubwo uhagarara muri iri jambo rivuga ngo dore bahaye ubutware bwo kuzajya mukandagira inzoka na scorpion n'imbaraga zose z'umwanzi. Iyo watuka uvuga uti ndakandagira imbaraga z'umwanzi zose zamagurukiye mu izina rya Yesu, ako kanya ziba zikandagiwe. Iyo uvuze uti ndalimbura imbaraga zose z'umurozi umpagurukiye, wancomoye hanze y'umubiri akanjyana hanze y'umubiri, akagira hambohera hanze y'umubiri, ibyo yaboshe byose, ibyo yambohesheje byose ndabica mu izina rya Yesu, naho yamboye hose ndahasenya mu izina rya Yesu. Ako kanya mu mwuka ibintu birimo birasenyuka, mu mwuka ibintu birimo birariduka, ako kanya ubohoka wumva. Yes, ubwo rero ndi kugaragaza uburyo umuntu nyine wamaze kwimenya, wamaze kwisobanukirwa, wamaze kumenya
inkomoko y'intambara ye, yamaze kumenya uko intambara iteye n'uko ihagaze n'uburyo irwanwamo, uko niko asenga, uko niko agira ate asenga. Rero ijambo mvise ko ryavuze ngo umunyamaboko yarinze ibintu bye, umunyamaboko ufite intwaro yarinze ibintu bye biba amahoro masa. Ikibazo ni iki? Ufite intwaro. Twabonye yuko umuntu ufite Yesu Kristo umutima we amumuka ahinduka umunyamaboko. None icyo ubusabwa ni ukuba ufite intwaro, kandi nyuma yo kuba ufite intwaro, Bibiliya itwereka intwaro z'Imana tugomba gutwara. Iyo dusomye ijambo ry'Imana, Bibiliya itwereka intwaro zose tugomba gutwara. Iyo usomye mu Befeso igice cya 6 hakwereka intwaro ugomba kuba ufite wowe wa munyamaboko we. Ndavugana nawe wa munyamaboko we wamenye umwami Yesu Kristo. Hari intwaro ugomba kuba wibitseho kugira ngo Satani atakunesha, kugira ngo abarozi batakunesha. Izo ntwaro nazo rero ni izi ngizi. Ngo nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Ku munsi mubi ni wa munsi abarozi baba kwatatseho, ni wa munsi uba wisanze mu bibazo, ni wa munsi uba wisanze nyine umunsi wawe nyine ugushaririye, umunsi wawe utakugendekeye neza, cyangwa se wana ureba mbere yuko ubaho, dufite n'ubushobozi bwo kubona imbere hacu tukabona iminsi mibi irimo irategurwa tugahita tuyihanagura ntirirwe natugeraho mu izina rya Yesu. Ariko igihe warangaye wa munsi mubi ukagushyikira, nibyo Bibiliya hano irimo iravuga rero ko ugomba gutwara intwaro zose z'Imana. Igihe rero udafite intwaro z'Imana, ngo ubu zifite nubwo tubonye kuri umunyamaboko, ukaba udafite intwaro z'Imana, urumva nyine uzarwanisha iki? Ninde musirikare wajya ku rugamba nta mbunda kandi wagiye kurwana nawe afite imbunda? Byanga bikunda watsindwa. Rero ni ngombwa rero yuko nubwo uri umunyamaboko bigusaba ko ufite intwaro z'umwuka. Intwaro z'umwuka nizi rero, bavuga ngo muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri. Ugomba kuba ufite intwaro yitwa ukuri. Nta bindi bitangaza birenze mu isi y'umwuka, ni ukuba umunyakuri, ufite ukuri mu buzima bwawe, ufite Kristo nk'ukuri muri wowe, kandi ufite n'ijambo rye nk'ukuri, ndetse no mu buzima bwa rusange uri umunyakuri nyine. Ijambo rikavuga ngo mwambare gukiranuka, nicyo cyuma gicingira igituza. Bisaba kuba ufite gukiranuka ko muri Kristo Yesu, gukiranuka tubonera muri Kristo Yesu, ariko bigagaruka bikaguhesha gukiranuka nawe mu buzima bwa buri munsi. Bibiliya ikavuga ngo mukwese inkweto ari bwo butumwa bwiza. Ni ukuvuga ngo kuba iyo uri umuntu wumva ubutumwa bwiza kandi mu mutima wawe ukaba warakiriye ubutumwa bwiza, mu isi y'umwuka uba wambaye inkweto. Ubwo urumva ni ubutumwa bwiza. Ngo kandi kigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera. Ngo niyo ngabo ibasha gukingira ya myambi umwanzi abasha kukurasa. Ni ngombwa ko ufite intwaro yitwa kwizera. Udafite kwizera rwose ntabwo ushobora gutsinda abadayimoni, ntabwo ushobora gutsinda imyuka mibi, ntabwo watsinda umurozi. Bisaba kugira ngo ube ufite kwizera. Usenga icyo, niba watuye ngo ndasenye ukaba uzi ko usenye nyine, niba watuye uti ndafunze ukaba uzi ko ufunze nyine, ukizera ko ufunze iyo mikorere ya kirozi, ukizera ko ufunze izo mbaraga z'umwanzi, ukizera ko ufunze iyo myuka y'abadayimoni kurwanya. Ntushidikanye ku ijambo ryawe uba urimo uravuga. Iyindi ntwaro rero ikavuga ngo mwakire agakiza kaba ingofero. Urumva agakiza karagaruka kagakingira ibitekerezo byawe, kagakingira umutwe wawe. Ngo kandi mwakire n'inkota ari ryo jambo ry'Imana, ikindi musengere mu mwuka iteka ryose mu buryo bwo kwinginga no gusenga. Urumva rero izo ntwaro ni ngombwa ko ugomba kuba uzifite. Izi ntwaro rero ntuzikerense, zifite ububasha bwo gukora ibintu bikomeye mu isi y'umwuka. Iyo dusomye mu Bakorinto ba kabiri igice cya 10 aho ngaho, tubona ko izi ntwaro dusomye ahangaha ntabwo ntinde kuko ibyo musanzu mu byigishwa cyangwa se hariho abasanzu babizi. Nivuga ngo iyo ufite izi ntwaro, iyo uzifite ntuzikerense, zibasha gukora ibintu bikaze mu isi y'umwuka. Zibasha gusenya imikorere y'abarozi, zibasha gusenya ibihome bya kirozi, ibihome abarozi bubatse ku buzima bwawe, zibasha gusenya imikagira, imitongera, uruzingo rwose wazinzwe. Izi ntwaro zifite zikora ibintu bihambaye cyane mu isi y'umwuka.
kuko mu Bakorinto ba kabiri igice cya 10 havuga ngo nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu ntiturwana mu buryo bw'abantu. Urumva wowe twavuze uba wacomowe bakakujyana hanze y'umubiri wawe cyangwa ukaba hirya y'umubiri wawe, hanyuma hakagira abantu baza bakicara mu buzima bwawe cyangwa bakicara mu mibereho yawe, bakicara mu kazi kawe mu buryo bw'umwuka. Iyo wamaze kubimenya ko hari abantu bicaye mu kazi kawe mu buryo bw'umwuka, mu rugo rwawe mu buryo bw'umwuka, mu mariage yawe bicaye muri mariage yawe mu buryo bw'umwuka, barimo bara enjoying imigisha yawe, bara enjoying ibyawe, barabikunyaze warabyibwe, ukajya mu mwuka ukagaruka mu isi, wo mu mwuka ukajya mu mwuka. Nyuma yo kujya mu mwuka ufite na za ntwaro zose twasomye, ujya mu mwuka, none nturwana mu buryo bw'abantu, utangira kurwana mu buryo bw'umwuka. Umuntu utinya kurwana rero niwe wenyine udashobora kugaruza ibyaba yanyazwe. Ariko udatinya kurwana, umukristo ntabwo agomba gutinya kurwana mu mwuka, agomba kuba indwanyi. Kuko mu mwuka duhinduka ingabo za Kristo. Nimuze ngabo za Yesu tujye mu ntambara, twarobanuwe n'umwami, mwese mwiyeleke umugaba araje mumukurikire. Urumva iyo ndirimbo ngo nimuze ngabo za Yesu tujye mu ntambara twinjiramo ni intambara turwana na Satani, tugakubita imbaraga za kirozi, tugakubita imbaraga zitugenza, yani tugasenya, tukarimbura ibihome byose biri Satani yubatse ku buzima bw'umuntu cyangwa ku buzima bwawe. Ugasengera urugo rwawe, ukabohoza urugo rwawe, ukabohoza abana bawe, ukabohoza akazi kawe, ukagaruza ibintu byose wanyazwe mu mwuka. Nuko rero sasa iyo ntambara uburyo tuyirwanamo, ntabwo tuyirwana mu buryo bw'abantu. Umvise ko ijambo ryavuze ngo impamvu tutayirwana mu buryo bw'abantu nuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu. Za ntwaro z'intambara yacu ni za zindi twasomye, ni kwa kuri, ni kwa gukiranuka, ni ya nkota ryo jambo ry'Imana, ni kagakiza, ariyo ngofero, ni za nkweto, aribwo butumwa bwiza. Izo ntwaro tugomba kuba tuzikwijeho, tuzambaye. Noneho sasa izo ntwaro rero wumve ikintu Bibiliya izivugaho. Biraba ngo kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu ahubwo imbere y'Imana. Izo ntwaro wowe ukerensa, ukuri wakerensa, gukiranuka wakerensa, ijambo wakerensa wowe. Igihe wowe ushobora gukerensa ijambo cyangwa ugakerensa ukuri, ugakerensa agakiza, ugakerensa gusenga, umva icyo mu mwuka bikora. Mu mwuka bya bindi za ntwaro wumvaga zisa nkaho ari ibintu wowe wakerensa, birava ngo zigira imbaraga. Kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu ahubwo zigira imbere y'Imana, zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Za ntwaro wabyumvise zigira ububasha, zigira ubushobozi bwo gusenya ibihome no kubikubita hasi, gusenya ibihome by'indwara, gusenya ibihome by'ubukene. Nuvuga ngo izi ntwaro zigira imbaraga zo gusenya ibihome by'ubukene, zo gusenya ibihome by'icyangiro, ibihome byo kubura urubyaro, ibihome by'igisuzuguriro, ibihome by'indwara zidakira. Izi ntwaro zibasha gusenya ibihome byose umwanzi aba yarubatse, ibihome by'icyangiro, ibihome by'ibihombo, ibihome mu isi y'umwuka. Bijya bibaho ko umuntu ahagurukirizwa n'imyuka cyangwa n'abantu bamugisha impaka. Mu isi y'umwuka hakaba hari abakugisha impaka, no mu isi bifite imibiri hakaba hari uwakugishije impaka waramwumviseho, avuga ko ntacyo uzimarira, ntacyo uzigezaho. Rero ijambo ryavuze ngo dukubita hasi impaka. Izo mpaka dufite ubushobozi bwo kuzikubita hasi. Wavuze ko ntacyo uzimarira, ugakubita hasi iryo jambo, ukaryubika mu izina rya Yesu. Wakugishije impaka ko utazabyara, ugakubita hasi izo mpaka z'umuntu ukugisha impaka yuko utagomba kubyara, ugakubita hasi izo mpaka z'umuntu uvuga yuko ntacyo ugomba kugeraho, ukakigeraho mu izina rya Yesu. Wakomeza ugasoma Bibiliya ikavuga ngo dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana. Urumva ko
n'ikintu cyose ngo kishyire hejuru kugira gute kurwanya kumenya Imana. Ikishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana ku buzima bwawe, ikishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana ku mibereho yawe, mu kazi kawe, kuko ni ryari tumenya Imana. Ni igihe tuba turi nko mu kibazo twasenga tuhamagara Imana tukabona Imana ikituvanyemo. Icyo gihe kumenya Imana kwawe birazamuka, kumenya Imana kwawe byisumburaho. Urushaho kumenya Imana kuri kumwe nawe, urushaho kumenya Imana kugendana nawe, urushaho kumenya Imana kwigukunda, urushaho kumenya Imana kwikumva. Ariko igihe usenga ntugire igisubizo ubona, igihe yani urwana ntubonereze leta ntugere ku nsinzi, bituma utamenya ya Mana yawe ugendana nayo. Rero iri jambo riravuze ngo dufata mpiri, ngo dukubita hasi, dukubita hasi impaka n'ikintu cyose kishyire hejuru kurwanya kumenya Imana. Umuntu wese wishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana ku buzima bwawe, umudayimoni wose wishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana ku mibereho yawe, yani yenda birashoboka mu gice cy'ubukungu bwawe, mu gice cy'umuryango, mu gice cy'urubyaro, mu gice cy'imikorere yawe, imbaraga ziba zishyiriye hejuru kugira ngo utamenya Imana muri icyo gice cy'imikorere yawe, ngo umenye ko Imana ariyo itanga umugisha mu mikorere. Satana akitamika avuga ati mu mikorere y'umuntu nazajya azigera abona Imana. Ngo rero iyo ukubita impaka z'imbaraga zikubuza kubona Imana mu mikorere yawe, zikubuza kumenya Imana mu mikorere yawe, dukubita hasi imbaraga zose zishyire hejuru kurwanya kumenya Imana mu ngo zacu, ku rubyaro rwacu, ku byo dukora, ku mibereho yacu, ku magara yacu. Za ntwaro zigira ububasha bwo gukubita hasi ibyo byose byishyire hejuru kurwanya kumenya Imana ku buzima bwawe. Ngo ndetse kandi dufata mpiri, ngo dufata mpiri ibitekerezwa byose, dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima byose tukabigomorera Kristo. Hano urabona ko ijambo ritureka ko dufata mpiri, dufite ubushobozi, za ntwaro twahoze tuvuga, wowe ubasha gukerenza, uyu uzifite ugasenga, zigira ububasha bwo gufata mpiri ibitekerezwa byose mu mutima w'umuntu kugambiriraho ibibi, mu mutima w'umuntu wagambiriye kukugirira nabi, wagambiriye kuguhemukira, tugafata mpiri bya bitekerezo biri muri uwo mutima byose tukabigomorera Kristo. Icyo nicyo za ntwaro zikora. Urumva ko izi ntwaro imbere y'Imana zifite ububasha bwo gukora ibintu birenze iby'ubwenge bwawe bwatekerezaga. Rero bumvise ko ijambo ryavuze ngo wa munyamaboko, iyo arinze umunyamaboko ufite intwaro, iyo arinze ibintu bye biba amahoro masa. Ariko iyo haje umurusha imbaraga, igihe umurozi mu kindi gice yakwataka nk'umukristo akakurusha imbaraga, ni ikibazo. Ariko ubundi umurozi ntiyakagombye kukurusha imbaraga, akurushije imbaraga nkande, akurushije imbaraga nkande, yizerera mu myuka yaciriweho iteka, yizerera mu bintu byavumwe, mu bintu byashyizwe munsi y'ibirenge byacu. Kuko wumvise ko Yesu yavuze ngo mbahaye ubutware bwo kuzajya mukandagira inzoka na scorpion n'imbaraga zose z'umwanzi. Murozi arusha imbaraga umukristo utarimenya, utarisobanukirwa, utazi isi y'umwuka n'imikorere yayo. Ariko wamaze kumenya isi y'umwuka ukamenya imikorere yayo, kabiri ugahaguruka ugasenga, nta mbaraga zakurwanya ngo zigushobore. Umva ukuntu Imana yabwiye Yeremiya ngo bazakurwanya ntibazakubasha kuko ndi kumwe nawe kugira ngo nkurokore. Niko ijambo rivuga ngo bazakurwanya ntibazakubasha kuko ndi kumwe nawe kugira ngo nkurokore. Ijambo rikambwira ngo dore abantu 1000 bazagwa iburyo bwawe, abandi inzovu bagwe, ngo dore abantu 1000 bazagwa iruhande rwawe, abandi inzovu bagwa iburyo bwawe, ngo uzabirebesha amaso yawe ariko ntibizakugeraho. Kubera iki rero? Question mark aho ngaho. Kubera iki bikugeraho? Ni mpamvu ugomba kwibaza kubera iki bikugeraho. Mpamvu bikugeraho ni ngiye, nuko wa munyamaboko wundi wo mu ruhande rw'igice cy'umwijima aba yakwatatse akakurusha imbaraga. Bivuga ngo hari uburyo bubiri bwo kuba utabashije kurinda ibintu byawe, cyangwa se ukaba wabirinda ariko udafite intwaro. Hari uburyo bubiri cyangwa se waba wari ufite n'izo ntwaro ariko utabashije kuzikoresha.
kuko nanone ibintu nibiri ushobora kwirinda n'ibyo ukarinda urugo rwawe ariko ukarurinda nta ntwaro. Ushobora kurinda akazi kawe, imikorere yawe, urugo rwawe, urubyaro rwawe n'iki ariko ukabirinda nta ntwaro. Ushobora kurinda amagara yawe ariko ukayarinda nta ntwaro. Kimwe nuko ushobora kubirinda ufite intwaro ariko za ntwaro igihe utazikoresheje. Urumva nyine niba udakoresheje intwaro kandi uzifite, uwo kwatatse akaza agakoresha intwaro azakunesha. So ni ukuvuga ngo rero haguruka mu izina rya Yesu, wambara intwaro zose z'Imana, hanyuma winjire mu mwuka w'intambara yo mu buryo bwo gusenga. Ukubite hasi, usenye ibihome byose, ukubite impaka zose, usenye ibintu byose byishyira hejuru kurwanya kumenya Imana ku buzima bwawe. Imana irahagararana nawe, irakwereka agakiza gakomeye, iraguhesha kunesha mu buryo butangaje. Nongere mbisubiremo, Uwiteka araza kuguhesha kunesha mu buryo butangaje, buryo butigeze bubaho. Umva dusoza, hanyuma dufata umwanya dusoza muri uyu mwanya. Samweli wa kabiri igice cya 23. Samweli wa kabiri mu gice cya 23, muri uryo jambo ncoje nkubwira ngo Uwiteka araza kuguha kunesha mu buryo butangaje. Uwiteka araza kuguha kunesha mu buryo butangaje. Uri buze kwinjira mu mwuka wo gusenga, ariko ukinjira mu mwuka wo gusenga winjiye mu ntambara y'umwuka, ugiye kubohoza ibyawe, ugiye kugarura ibyawe. Uraza kunesha abo babisha bakuri imbere mu izina rya Yesu Kristo, kandi Uwiteka arakwereka agakiza ke gakomeye. Samweli wa kabiri igice cya 23 umurongo wa 10. Samweli wa kabiri na 3 n'umurongo waho wa 10 handitse ngo umurongo wa 10, arahaguruka yica Abafilisitiya, ukuboko kwe kugwa ikinya, kumiranwa n'inkota. Uwo munsi Uwiteka amuha kunesha cyane, abantu baherako baramugarukira bazanywe no kujyanwa iminyago gusa. Akurikirwa na Shama mwene Ageyi w'umuharari. Abafilisitiya bari bateraniye bateranye umutwe umwe mu mirima wuzuye udushyimbo dutoya. Abantu bahunga Abafilisitiya, ariko we yihagararira mu murima hagati, awurindiriramo, yica Abafilisitiya. Nuko Uwiteka amuha kunesha cyane. Wumvise yuko ngo nuko Uwiteka amuha kugira gute? Amuha kunesha cyane. Titre y'icyo cyanditse bavuga ngo iby'ubutwari ingabo za Dawidi zakoze. Izo ni ingabo za Dawidi zatsinze Abafilisitiya muri ubwo buryo. Nuvuga ngo rero sasa nawe haguruka. Wumvise yuko zahagurutse, ngo zahagurutse. Nuvuga ngo igihe utarahaguruka, uhaguruke winjire mu ntambara. Uhaguruke winjire mu ntambara zirwanira destination yawe. Uhaguruke winjire mu ntambara zisenya ibyo bikorwa byose bya kirozi wibonaho. Wamaze gusobanukirwa, twasobanuye hano byinshi, twasobanuye ukuntu umuntu akuru byose bikorerwa hanze y'umubiri ariko bikagira ingaruka mu buryo bw'umubiri. Umurozi yakwatatse akwataka mu buryo bw'umwuka, agakorera ibintu hanze y'umubiri wawe, akujyana agucomora mu mubiri wawe, akakujyana hanze yaho. Yamara kukujyana hanze yaho hariho mu isi y'umwuka, akakuboha akazirika, none ukagarurwa mu mubiri, ariko mu mwuka hari ibintu byaborotswe, hari ahantu yafunze, hari ahantu yadanangiye. Bigusaba rero kujya mu mwuka nawe, hanyuma wajya mu mwuka ukajya hanze y'umubiri, ugatangira nyine ugakubita za mpaka zose ziri mu mwuka. Imana iba yiteguye kuguha kunesha, kuko iyo uvuze uti ndarimbura
ako kanya Uwiteka ararimbura. Iyo uvuze uti ndasenya, ako kanya Uwiteka arasenya. Iyo uvuze uti ndakuraho ndubika, ako kanya Uwiteka ahita yubika. Ni ukuvuga ngo bisaba kugira ngo udashidikanya ku masengesho uri gusenga igihe winjiye mu ntambara y'umwuka, ubohoza ubuzima bwawe. Kano kanya rero ndagusengera, kano kanya mu izina rya Yesu, aho wabohewe hose, hirya y'umubiri wawe, hanze y'umubiri wawe, ibyakorewe byose mu mwuka, mu isi y'umwuka, abatwaye ibirenge byawe bagatwara amaboko yawe, bagatwara isura yawe, bagatwara ururimi rwawe, bagatwara intambwe zawe, bagatwara igikundiro cyawe, bakakunyaga, bakagutwara buri kimwe cyose. Mu izina rya Yesu ndategetse kugira ngo ibyo wanyazwe bikugarukire kano kanya mu izina rya Yesu Kristo. Umubiri wanyazwe ukugarukire mu izina rya Yesu. Urugingo wibwe rukugarukire mu izina rya Yesu Kristo. Imigisha yawe ikugarukire mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zo gusenga zigugarukemo kano kanya mu izina rya Yesu. Ndatura ngo imbaraga zo gusenga zikugarukemo, kwizera kukugarukemo, byiringiro bikugarukemo katika jina la Yesu. Imyuka wamaze kuguteramo yo kwiheba, iy'agahinda igusokemo mu izina rya Yesu Kristo. Amaganya yose kuvemo katika jina la Yesu. Imbaraga z'Imana zigukangure kandi ziguhagurukirize kwinjira mu by'Imana kuvuzeho, mu mbaraga z'Umwuka Wera. Imbaraga z'Imana ziguheshe kunesha. Ni mu izina ryawe mugapfakazuka dusabye twizeye, amen, amen, amen. Habwa umugisha n'Imana. Gira kwizera, urabona ubwiza bw'Imana. Imana amahoro ikudengere, kandi Imana amahoro guhindurira amateka mu izina rya Yesu. Bwari ubwa mbere rero wari utarakora sabone cyangwa se subscribe, kanda subscribe kugira ngo niba unejejwe n'ubutumwa bwiza n'ijambo ry'Imana, kanda sabone cyangwa subscribe, ubundi ukande like, ubundi usangize abantu b'inshuti zawe, kuba usharinga abantu b'inshuti zawe iki cyigisho. Habwa umugisha n'Imana, mugira ibihe byiza.